tumaze imyaka koko tudakora aya masengesho nk'aya mwabonye imbaga ureho ni igihe cyo gushimira Imana kuba ishoboye kuduha akagahenge kuko abenshi twari tubikundwe kandi tubinyoteye mwabibonye kugira ngo rero bishobore gukomeza nuko abantu bagomba kwitwararira kuri ziriya ngamba birinda bagakomeza kuzishyira mu bikorwa ndetse bagenzura ko bataziteshukaho kuko turamutse duteshutse dushobora gusubira muri cya gihe twese tutifuza niyo mpamvu no mu masengesho hariya twasabye abantu ko bagomba kuzirikana ko kuba tubonye akagahenge n'umusaruro w'imbaraga zashyizwe muri ziriya ngamba kugira ngo zishobore gushyirwa mu bikorwa bityo tukaba uyu munsi dushobora kuba tubona umubare mukeya nawe tutifuza ko wakomeza kuba mukeya ahubwo burundu igomba covid kuvaho aho kugira ngo iveho n'uruhare rwa buri wese niyo mpamvu rero dusaba abantu ko kuri iyi minsi nk'iyingiyi abantu bakunze gutwarwa n'ibyishimo cyane ndetse n'amarangamutima bakibagirwa ko hari icyorezo kibugarije ni umwanya rero wo kubibutsa yuko kwishima biremewe ariko kandi gukomeza kubahiriza ingamba no kuzitwararikaho nabyo ni mu nshingano basabwa kubahiriza kuri uyu munsi nk'uyu nyakubahwa mu Rwanda hari imbogamizi zaje zigaragara mu kwezi kwa mwezi Ramazani ari naho azana yavanyweho sinibaza ko hari imbogamizi yabayeho ko twaya no muri mu nyigisho twatanze hariya twavuze ko abayisilamu batangiye igisibo neza ndetse bagisoza neza nta mbogamizi twigeze tugira cyangwa ikitubangamira muri gusiba kwacu twasibye mu gihe cyiza nta korona ntagi byari bitwugarije mu gihe cyashize twese turabizi nk'abanyarwanda nta biriho umutekano wari uhari twasenze neza amasengesho yacu twakoze neza y'ibihagararo ndetse n'andi masengesho y'imigereka dusabwa gukora ku bijyanye n'azana nayo ntiyavuyeho icyakuweho n'indangururamajwi mu masaha y'ubukerera ibyo rero ntabwo bisa nk'aho twavuga ko byatubereye imbogamizi kubera ko mu by'ukuri abayisilamu buriya bazi gahunda z'idini yabo kandi barazisobanukirwa mu mitima yabo nubwo habaho guhamagara ariko buri wese aba azi ko aba igihe cyo gusenga ari saa sita n'igice bagomba kujya gukora amasengesho ye niyo mpamvu rero twakoze amasengesho nk'uko nabikubwiye ku bwinshi kuko imisigiti hirya no hino yari yuzuye mu gihugu hose ndetse buriya hari iminsi y'icumi ya nyuma abayisilamu bajya mu mwiherero ibyo twakwita nk'umwiherero umuntu ku giti cye bakoresha bibera mu musigiti batagera n'iwa mu rugo ibyo byarakozwe hirya no hino ku misigiti itandukanye kandi byakozwe neza muri rusange ikindi twakomezaho bivuze ku cyazana ariko bakibaza ngo izangaruka ryari ko bifite amashusho dore ko bamwe bavuze ngo yaba abakirisitu yaba abasilamu inshallah izagaruka bakomeze bayisabira imana ni gushyira mu bikorwa byose burya abantu turifuza ariko noneho umugenga n'ushyiraho itegeko n'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ni byiza bakomeze bayisabire imana n'ibishoboza bizabaho ku by'umwihariko ku bayisilamu ubutumwa nabaha ni uko tuvuye mu minsi bari bari mu ngando iminsi 30 yo kugira ngo begereze uwiteka banamugaragire ndetse barusheho no kumukunda no kumusingiza ntabwo rero bagomba kubicumbikishiriza kuri uyu munsi twasiburukutse uyu munsi ahubwo ni ibintu bizakomeza kubaranga no mu bihe bya nyuma y'amavuko bagomba kurangwa na rwa rukundo rwabarangaga muri uku kwezi gutagatifu kwa Ramadhani mu bihe byose bagomba kurangwa na bwa bufatanye bwabarangaga mu bandi bayisilamu ubwabo ndetse n'abandi banyarwanda bagomba kurangwa n'ibyishimo n'umunezero hagati yabo kandi bagomba kurangwa no gukunda umurimo kuko gukunda umurimo nibyo bituma uhorana n'ibyishimo by'igihe cyose igihe waba udafite umurimo ugiye kukwinjiriza biragoye cyane kugira ngo uzagire umunezero umurimo rero ni ngombwa ko tugomba kuwushishikariza cyane ko tuvuye no mu bihe umurimo wahuye n'imbogamizi biriya bihe bya covid uwo ari we wese mu kigega cye cyangwa se umusaruro we waratubye turasabwa gukora byinshi rero byinshi bishoboka bijyanye n'ubushobozi imana yaguhaye wemere ugoheke ariko ukore byinshi bishobora kugufasha mu bihe bizaza kuko ibihe bizaza nibyo bihe bya ngombwa cyane ubu ngubu twe turangamiye kuko iby'ejo hashize byo byarangiye ariko ibizaza biracyahari
kandi bishobora kuza bifite n'izindi mbogamizi zigusaba byinshi. Ikindi nabwira wenda abanyarwanda muri rusange nuko dukomeza gushyigikira gahunda zose n'amabwiriza yose dusabwa n'abayobozi bacu, tukaborohera muri gahunda zose badusaba, ndetse tukagendana nabo tuzitera inkunga, tuzitera ingabo mu bitugu, ntitubatererane ahubwo tukagira umwete, tukagira nibakwe mu gushyira mu bikorwa ibyo dusabwa n'ubuyobozi bwacu bwite, cyane ko byose ari ibidufasha kugira mu buzima bwacu burusheho kuba bwiza. Ushaka gusari no gusenga, ushaka kujya aha yizihiriza Imana cyangwa akundira Imana aganira nayo, ahajye umutekano. Nibaza ko umutekano buriya twe nk'abayisilamu ni ikintu cyangombwa cyane dusabwa, ndetse tugasabwa no kugishyigikira iyo gihari, kuko ntabwo ari ikintu tubwirwa gusa, ahubwo ni n'itegeko dutegekwa n'intumwa yacu Muhammad, amahoro n'imigisha bimubeho, aho yavuze ati uzaramuka aho atuye hari umutekano, ngo yajya kureba agasanga afite n'icyo yashobora kurya byibuze ifunguro ry'igice cy'umunsi, ngo uwo muntu azaba ameze nk'ufite isi mu maboko ye. Twe rero dufite umutekano usesuye. Icyo dusabwa ni ukuwushyigikira no kujya kuwimakaza no kugerageza kureba niba hari uwaguye ushobora kuba yagize intege nkeya mu bushobozi no mu buryo, burya nabyo biza mu mutekano. Buryo umuntu adashoboye kuba yabona ifunguro rimukemurira ikibazo, burya nabyo bihungabanya umutekano. Abo nabo tugomba kubareba hirya no hino mu baturanyi, tukamenya abafite izo ntege nkeya kuri ubwo bushobozi, tukabunganira nk'uko tubikora muri gahunda zindi zisanzwe tunabitegekwa n'idini za buri wese akomokamo, by'umwihariko idini ya Islam idutegeka yuko tugomba kuzirikana no kumenya uko abaturanyi bacu babayeho. Intumwa yacu Muhammad ibivuga muri mvugo zayo ntagatifu yaravuze iti uko marayika Gaburiyeli yazaga kundeba iteka ryose nzanye ubutumwa bw'Imana, yarambwiraga ati ewe Muhammad uramenye itwararike ku muturanyi wawe. Umuturanyi wavuzwe ntabwo ari umuyisilamu, ni umuntu ari wese muturanyi. Kumenya uti yarayateye wate bimeze bite muri bwa busabane rwa rukundo dutegekwa guhererekanya ndetse no gukwiza hagati yacu. Icyo gihe rero iyo umenye ayo makuru ari meza ushima Imana, wasanga arimo ingorane ukamutera ingabo mu bitugu. Ibyo nibyo dutegekwa n'idini yacu, tunatozwa n'idini yacu, ntabwo ari amahitamo. Ubwo rero tugomba kubishyira mu bikorwa. Mukanya mwabigarutse ko tukagira mu nyene bigarukaho neza image ya Biran Kristade yaduhaye yari nziza cyane mu 2018 cyangwa 2019. Icyo dusaba abayisilamu ni ugukomeza kwitwararika ndetse no kubahiriza ziriya ngamba twashyiriweho n'inzego zireba ubuzima, abantu birinda kuba bakwirekura cyane ngo biyibagirwe ndetse bashyire ubuzima bwabo mu kaga, kuko icyorezo cyo tubwirwa amakuru ahari ko kigihari, nubwo gisa nk'aho gicumbagira ariko kiramutse kibonye icyuho cyakongera kikazamuka ibyuho byacyo, twarabibwiwe ni bwa busabane twavuga ngo burengeje, aho umuntu ageraho no gukoresha agapfukamunwa kugashyiramo neza ndetse no gukoresha iriya miti yica udukoko, gukaraba kenshi, ibyo turabihamagarirwa kandi tukabitegekwa. Ni ngombwa ko bigomba gukomeza kuzageza ku ndunduro igihe tuzabwirwa tuti cya cyorezo cyacishije make nta n'ikikiriho, kuko twe nk'abayisilamu muri Qur'an Imana idutegeka muri Qur'an igira iti was'al ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Uyu ni umurongo wa Qur'an nk'uko mubizi dukoresha icyarabu ariko ndagira ngo musobanure mu Kinyarwanda. Allah aratubwira ngo mujye mufata amakuru muri ba bandi bayafite mu buryo bufatika. Icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo inzego z'ubuzima mu isesenguro ryazo ndetse no mu bubasha bwazo ziragaragaza yuko iki cyorezo kigihari, nubwo biri ku muvuduko wenda utari hejuru nk'uwo twarimo mu bihe byashize. Aya makuru nk'umuyisilamu ndetse nk'undi munyarwanda bagomba kuyaha agaciro, ntihagire umuntu wumva ko icyorezo cyagiye burundu aho usigaye ubona abantu bahungerana bagakora na zimwe muri gahunda twasaga nk'aho twakumiriye mu bihe byashize, kandi mu by'ukuri nta yandi mabwiriza amashya yari yaza avuga ko ubu twemerewe gutambara agapfukamunwa. Ikiriho ni uko tukomeza kwirinda ndetse no gukomera kuri ziriya ngamba zacu, ari nabyo byaduhaye umusaruro n'aka gahengeri umunsi dufite buri wese, namwe mukaba mwashoboye kuza kwitabira umunsi.
twabivuzeho mu nyigisho twatanze z'umunsi wilaidi nuko mutambagira uhari ariko nkuko mubizi kubera iki cyorezo ntaho kitageze ubundi muzikura mutambagira uyitabirwaga na miliyoni zirenga hafi 6 z'abantu uyu mwaka rero ku isi yose uzitabirwa na miliyoni imwe bityo bagiye bashyira abantu mu matsinda mbese babaha imibare na leta twego ubu ngubu amakuru dufite nuko azagenda abantu 38 bishingiye ku mubare n'isaranganya ryabayeho hagati y'ibihugu ariko turacyagerageza kugira ngo umubare bawongere ariko ibyo baduhaye mu buryo bwanditse n'abantu 38 nuvuga ngo rero byanze bikunze abayisilamu bakuru